njewe ntago nabitekerezaga no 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 umuntu Imana yanyihereye arahari yaje aza mu giterane twari dufite igiterane ku rusengero nayoboye gahunda dushoje arambwira ati se ko mbona wafashe ibintu usa nkaho ubikinisha kandi nabonye uririmba neza aho musaba n'amategorigori aranungura ama imodoka iriya wabonye mfite narimaze igihe kinini ngenda n'ibirenge uruwera mana yanje uruwera Yesu uruwera mwuka wera uruwera usingizwe nitwa Mucha Diana ndi umuhanzi uririmba indirimbo zo kuramya Imana no guhimbaza Imana indirimbo abantu banziho nuzaza ryari Yesu niyitwa Nimugatuze ariyo nshasha ubu ngubu iri hanze Nimugatuze niyo ndirimbo nshasha kuri ubu ngubu iri hanze waturirimbiraho gatoya kugira ngo winjize abantu muri mudu bahite bumva yuko kuko wa muntu turi kuganira afite nijwi ryiza cyangwa se n'ubutumwa aririmba ari ubutumwa bwiza koko Nimugatuze avuga ngo turagushima mana nyiringabo kubw'imirimo uhora udukorera ibigaragara n'ibitagaragara bihurije hamwe kuguha icyubahiro Wow, amen. Ibigaragara n'ibitagaragara byose bihurije hamwe kuguha icyubahiro watangiye ryari kuririmba umuziki wo kuramya no guhimbaza gutangira umuziki nabitangiye mu kwezi kwa 11 2018 maze gushyira hanze indirimbo 5 ego ari video maze gushyira hanze ama video abiri umaze gushyira hanze video ebyiri kandi wakoze ubwo ni audition umaze gushyira hanze video ebyiri kuki izo zindi eshatu tutazikoreye za ama video zo ntago ndazikorera nk'ubu ngubu ya kabiri nibwo nyishyira hanze nka nyuma y'ukwezi cyangwa abiri ndashyira hanze iyindi okay ubu ngubu iyo wamaze gushyira hanze umuntu uyishaka yayibona gute umuntu uyishaka yayibona kuri YouTube yanje ujyamo ukandikamo Mucho Diane cyangwa Mucho Diana ukareba kuri channel yanje niho wazibona indirimbo zanjye zose Okay. Ujya gutangira umuziki ni iki cyakwinspiye kugira ngo utangire kuririmba umuziki wo kuramya no guhimbaza Imana. Ikintu cyabineyemo imbaraga na kindi ni ukubikunda gusa. Narabikundaga nakundaga kuririmba kuva kera kuva nyiri umwana nararirimbaga mbese ninjoyinga kuririmba ndabikunda cyane. Gusa nuko kuva mbere ubushobozi bwe butaraboneka umuntu atarabona ukuntu abikora ngiye kubona mbona Imana ibinshyigikiyemo mpitamo kubikora ku giti cyanjye kubera ko ikintu cyabineyemo imbaraga nuko mbikunda umuziki ukora nko kwishimisha cyangwa ukora mu buryo bwa business nagara mu buryo bwo kwishimisha cyangwa bwa business njyewe nabitangiye ari ugukorera Imana ari ukuvuga ubutumwa mu ndirimbo na kuko ari byo kwishimisha nagakoze ibindi ni byinshi ariko nabikoze nshaka gutanga ubutumwa gutambutsa ubutumwa kugeza ku bantu batandukanye mbicishije mu buryo bw'indirimbo kuki wahisemo kuririmba umuziki wo kuramya no guhimbaza Imana nturirimbe ndizi ndirimbo dusanzwe tubona abandi baririmba izi ngizi twita sekere impamvu nabihisemo ni uko ari byo nakuriyemo
nibyo nakuriyemo kuva mu bwana bwanje nagiye kumenya ubwenge nsanga ndi umukristo ndaririmba mbikuriramo so urumva ibyo nakuriyemo nibyo nakunze nago nari gukunda ibintu nakuriyemo ariko nibyo nakuriyemo kugeza ubu ngubu mbikunda gutyo urumva nago izindi bajya bavuga zisi cyangwa zindi impamvu na atari ibyo nakoze nago ari byo nakuriyemo ngo mbikunde menye ubyo ari byo nakoze ibyo nkunze uvuze yuko ari byo wakuriyemo bitaba intera amatsiko yo kubaza iki kibazo ubundi usengera muri ihe torero nsengera mu itorero ryitwa Divine Embassy Church riherereye i Masaka rishumbwe n'umugabo wanjye ni byiza cyane umugabo wawe nawe ni umuvugabutumwa ya ni umupasiteri ariko ni n'umuririmbyi hari n'indirimbo twakoranye yitwa Uruwera ugiye kuri YouTube wayisangaho nawe ni umuririmbyi kandi aririmba neza ubanza nandusha turamutse tugiye gushaka nk'ibihangano bye wenda nko kuri YouTube twakoresha yahe mazina ndashaka kubaza yitwa nde we yitwa Nkubana John ariko nagafite indirimbo ze ku giti cye ahubwo turafatanya iyo hari indirimbo afite turafatanya cyangwa iyo nshaka ko amfasha aramfasha n'ubu ngubu hari iyo twakoranye itarasohoka muzayibona vuba umugabo n'umugore bose ni abahanzi mu rugo ni mufite studio iwacu usanga twishyite iyo studio dufite senti dufite usanga twicaye muri salo n'umuhimbyi cyane azi guhimba usanga rimwe na rimwe yifite senti yicaye muri salo we ahimba acuranga ni umuhanga cyane iyo afite senti arimo acuranga indirimbo ziraza mwumva yayujuje so turabyinjoyinga iyo turi mu rugo afite senti acuranga nanjye ndirimba iba ari sawa none ko wumva umugabo ari umuhanzi nawe ukaba uri umuhanzi ahangana none binteye kubaza ikibazo mufitanye abana bangahe dufitanye abana batatu b'abahungu murabo bose ntawe muratangira kwinjiza mu bijyanye n'ubuhanzi cyangwa wenda ngabacuranga senti cyangwa avuza ingoma ntago turatangira kubibigisha ariko turi mu nzira turacyareba buri mwana Imana afite kuko ntago wapfa gufata umwana ngo umwinjije mu kintu atiyumvamo gishobora kumugora ahubwo turacyabareba turacyareba buri mwana haherereye icyo twabona umwana akunze akora cyane nicyo twamwinjizamo cyane kuruta kumwinjiza mu kintu we atumva yego hari ahantu wambwiye yuko umuziki impamvu wawutangiye usa nkaho utinze ari uko utari wakabona ubushobozi ubu ngubu ubushobozi ufite ni ubushobozi bumeze gute ese waba ufite uwugufasha mu bijyanye no gusohora ibihangano byawe cyangwa se wenda n'ugira indi nkunga gutera kugira ngo ubashe kuba wasohora ibyo bihangano byawe njye gutangira njyewe ntago nabitekerezaga no umuntu Imana yanyihereye arahari yaje aza mu giterane twari dufite igiterane ku rusengero nayoboye gahunda arangije ndimo nakira abahanzi badusuye bashoje nari mfite indirimbo iriya natangiye huzaza ryari Yesu nari nyifite naramaze kuyihimba nanjye nkajya mbikora nko gufasha abantu kubashimisha nababwira ngo tugeze umwanya wo kwakira umuhanzi w'icyamamare witwa Mucyo Diana nkabona mu mfashe tumwakire bakanyakira abantu bakishima nkayiririmba uwo muntu aza maze kuyiririmba dushoje arambwira ati se ko mbona wafashe ibintu usa nkaho ubikinisha kandi nabonye uririmba neza ati kubikira ndirimba utayisohora ndavuga rero na gahunda mfite yabyo kuko numvaga bitari vuba ndamubwira ndumva nta gahunda afite ntabwo ndabibonera ubushobozi arangije arambwira ati rero njyewe ndiyemeje kugufasha niba wumva ubishaka niyemeje kugufasha ugende usohora indirimbo yawe ati niba ufite n'izindi ugende ujye mu mujyi ushake studio nziza umuntu w'umuhanga uzi gukora indirimbo ubaze abahanzi bagenzi bawe bagufashe umenye ahantu wakoresheza indirimbo zawe hanyuma uzumbwire ndahashaka mbaza abandi harabo nari nzi ndababaza bandangira umuproducer witwa Bobo nzayumvugana nawe aranyemerera n'uwo muntu ndamubwira ama mafaranga ndatangira ndaza nsohora uzaza ryari Yesu niyo ngiyo yitwa Uruwera nafatanyije umugabo wanjye yari asanzwe ayifite turayikora
nayo n'izindi so naho natangiriye mbonye umuntu anera courage ama mafaranga yo gutangira ndatangira kugeza ubu ngubu nago ndabihagarika n'umugabo wanje abimfashamo nshaka gusohora indirimbo nshaka gusohora video ndamubwira aranshigikira cyane ibintu ndimo arabikunze kandi aranshigikiye nkamubwira mfite akarimbo gashya nduma nshaka kuyisohora nkeneye gukora video y'indirimbo runaka akanshigikira yego na n'ubu ngubu ni ikigufasha uwo muntu ya nago nkunda kumubona nagakunda kuhaba ariko iyo mubonye aranshigikira yadahari nafite ikintu mubwira umugabo wanjye aranshigikira nawe ashyira make urumva ni byiza cyane umumama uririmba umugabo amushyigikiye ni ibintu bimeze neza ahangana rero ndaza kukubaza we n'umugabo mumara igihe kingana iki ugira ngo turabavuba hano wapi tumaze imyaka myinshi ubungubu tumaze imyaka 9 ariko vuba hano mu kwezi kwa 12 ejo mundi turaba twuza imyaka 10 turi kumwe kandi tumeranye neza turishimye turanezerewe imyaka 10 y'urushako ni imyaka idapfa kwisukirwa na buri wese muri icyo gihe mumaranye ni iki wumva umwishimiraho cyane kurusha ibindi byose mwishimiraho ko n'umwana mwiza azi korosha ubuzima azi kwirosha na bintu byo kwifunga byo gufunga ubuzima agira aranyorohera najya akunda kumfungirana najya akunda kukumbuza ibyo nshaka no kuvuga aranyorohera mu bintu byo ari byo byose kuko mbese ama free atuma mba free atuma noroshya ubuzima ya naga ari umuntu utuma oya mvuze ko numbivuga ariko mu by'ukuri ni umuntu unyorohera atuma noroshya ubuzima bwanjye na kinajya mbangamiraho yo mubwiye ngo ndashaka gukora iki akabona ni cyiza akinshigikiramo iki n'umukundira cyane akunda gushyigikira vision zanjye igitekerezo cyane cyose nzanye vision yanjye ariyo yose arayizamura najya nsikamira wapi ndabimukundira cyane urumva urabimukundira cyane kuko aguha freedom muri wowe akaguha kwigenga bajya bavuga ngo ntazi bana zidakomanya amahembe mu gihe mumaranye ni ryari byibuze wenda mwigeze kurakaranya ni iki mwari mupfuye nkubwije ukuri nk'umurokore nago nta kintu ndapfaho n'umugabo wanjye ngo turakarane wapi ahubwo iyo ngize na muntu udakosa iyo wenda iyo ngize gutya nka kintu ngosa nago niyo yababara naga binyereka naga nyereka ko yababaye ahubwo ashaka uburyo aza kunyegera akanganiriza agashaka ibintu anse akansetsa akamfata neza muri cya gihe turimo dutera brague agahita agakubitamo akambwira ati ariko sheri ati cya gihe wakoze gutya na gutya ntabwo byanshimishije ntuzongere agasa nk'aho angaruje ineza akamana neza nanjye nkahita musaba imbabazi kuko twatangiye tubana amfata nk'umwana amfata nk'umuntu kuko asa nk'aho anduseho cyane amfata nk'umwana akajya akomeza akoma buri kintu cyose nkoze cyaba kitari cyiza akambwiza neza mpaka kurindaho mbere umukecuru n'ubu ngubu ntabwo nagajya amenye ngira ngo ko nakuze iteka niyo nakosa aranga ambwiza neza akambwira ati wakosheje nkamusaba imbabazi sindabona twarakaranyije ngo tuvugane nabi ngo wapi ntabwo ndabibona urumva rero ni ibintu byiza cyane mu myaka 10 bagiye kuzuza y'urushako ntabwo arabona umugabo we amubwira nabi ntabwo arumva ijambo ribi rimuturutsemo ahangaha nanone birantera kukubaza ikibazo kigira kiti ese igihe muri iyo myaka 10 mugiye kwizihiza y'urushako ni nk'iyihe mpano yaguhaye ukumvira kunejeje cyane impano yamaye nkumva ndanezerewe cyane iya mbere
ni imana yamuturutseho imana imunyujijemo nkabyara abana beza kuko iyo namugira simba narababyaye iyo abana beza ntago baturutse kuri wowe kuri je ariko iyo mba njyenyine ntago mba narababyaye ariko yaraje imana imucishamo izo ziriya mpano arazima izo iyo ni imana ya mbere kiri kuri iyo mpano ya mbere abo bana ni inzobe ni ibikara ubwo urashaka kuvuga ngo mvuge ngo ni inzobe uvuge kara abo bana babiri ni inzobe umwe arirabura ubwo ngenda muzi nabashije kumubona babiri ni inzobe umwe ni igikara ubwo impano yaguhaye nge buse nimwe nuko uvuga ngo yampaye impano ejo so izo ni impano ngiri ko zisa inzobe ubwo zisa nawe imwe isa nawe wapi nuko uvuga ngo bamwe batwaye umubiri wanjye abandi batwara umubiri we ariko bose ni impano imwe so indi mana yamaye ikanshimishikanura ku mutima cyane na ni mu gihe gishize yamaye imana y'imodoka aranungura ama imodoka iriya wabonye mfite nari maze igihe kinini ngenda n'ibirenge bitandyoheye mbona bitari sawa ariko agira gutya mbona umugoroba umwe ku munsi w'abadamu kuri kwezi gushize njya ngo ari mu kwa karindwi ahari ni nk'ibyo arayima so ndishima cyane mbona nyeze kugenda n'ibirenge ndavuga buriya nangikira n'igihe cyane cyari kigeze arayima ndishima byanguze ku mutima njyewe rero ngira ngo sindabugira ikintu kiri hatari muha ariko nkunda kumuha kuri aniveriseri ye nkunda kumuha gifuti akishima azi kunyurwa cyane icyo namuha cyose aranyurwa ariko hari igihe kuri aniveriseri ye niyigize kuko mu bana babiri bahuje aniveriseri nuko bose ni mu kwezi kumwe noneho amatariki agiye yegeranye noneho muba mwarapanze se kugira ngo bigende gutyo wapi ni imana ni imana ujya kubona uko sinzi ukuntu bigenda bagiye ari mu kwezi kumwe bose ariko bigiye bitandukanye itariki umwe ari itariki 13 undi ari 21 undi 25 so mu kwezi kumwe sinzi ni imana so ni narayibakoreye icyo gihe muha gifuti bisanzwe ndaje nari nakoresha agafoto keza kariho abana bose nawe nanjye keza cyane nkashyiraho nako arishima bisanzwe yabona nako gafoto kikuba mbona aranyuzwe cyane arishima iyo niyo mpano wamuhaye ukabona aranezerewe nanjye nshobora kuzamutungura nkamugurira nk'ikimodoka kizaba kigezweho icyo gihe hari umuhanzi bita Olivier Sano waba umuzi uririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana ndamunsi wumvishe inkuru ye wabashe kuyikurikirana nagiye mbikurikirana hakaba hari ibindi mbona byasohotse bushya ngo simbikurikirane ariko inkuru yose ndayizi niba waragiye ubikurikirana ni iki wavuga kuri kuriya gushwana kwe n'uriya mukobwa bari bamaze gusezerana mu mategeko basigaje kuba bakora ubukwe nyirizina ibirori nyirizina byaba bagashwana batageze ku byo bifuzaga kuba bakora cyangwa se ku byo bari bategura biriya ikintu njye nabibonyemo ni cya kinini navugaga cyo kumenyanira ku ma Facebook kumenyanira kuri WhatsApp kumenyera ku bintu nk'ibyo cyangwa we numvishe ngo hari ahantu bahuriye ariko nibamarana igihe undi aragenda undi arasigara nibagira igihe cyo kubana ngo umwe amenye undi iyo baza kumenyana bagatindana biriya byose ntabwo biba byarabaye wenda ariko mu by'ukuri sinabyinjiramo cyane ni ibintu byabo gusa hariya habayemo satani yarabavangiye
Satani yarabavangiye cyane ikindi habayemo abantu kutamenyana kudahura kudahuza kudahura ngo baganire umwe amenye undi mbona ngiye cyane cyane cyo na kintu nashinje umwe cyangwa ngo nshinjure undi bose sinavuga ngo uyu ni umunyamakosa uyu ni umwere wapi sinabavuga kwa ko simbazi bose sinzi imibereho yabo bose gusa kuno numvishe bagiye bamenyana hashobora kwa harabayemo kutamana igihe ngo bamenyane bamenya n'umwe amenye undi wenda yura mukobwa yamenya uriya muhungu cyane abafite wenda defo yamubonyeho n'umuhungu abarafite defo yamubonye buriya wasanga ibyo sana avuga kuri uwo mukobwa atari byo n'umukobwa wasanga ibyo avuga kuri sano atari byo rero urumva nago nabyinjiramo cyane ngo mbimenye kuko simbizi gusa ya nibyo ibyabaye kuri sano na Kadete wabonye uburyo byavuzwe cyane uburyo babishyize mu itangazamakuru ese birabira kwiye ku bantu b'abakristo yewe nago bikwiye no kuvuga ngo byangiza izina ry'abantu b'abakristo nago bikwiye ku bana b'Imana biriya bintu nago bikwiye ku bana b'Imana abantu b'Imana bakabaye urugero ubundi bakabaye bakora ibintu bibera abandi urugero ku buryo abantu bandi basore n'abandi bakobwa bari bakavuga bati wow natwe tuzakore nk'ibi ngibi ariko biriya mu byukuri nago bikwiye ku bantu b'abakristo pe uretse n'abakristo n'abandi batari abakristo nabyo nago bibabereye na muntu w'Imana na muntu w'umunyarwanda n'umunyarwanda kazi biriya bintu bikwiriye kubaho dukwiye kubinyangamugayo dukwiriye kuba abantu babera abandi umucyo nk'abanyarwanda n'abanyarwanda kazi dukwiriye kuba umucyo w'amahanga dukwiye kuba umucyo w'abantu bose nago rero nago biriya bintu ari umucyo mwiza ku bantu b'abanyarwanda Inama nabagira nuko icyambere niba uri umukristo hagaciro ubwo bukristo bwawe niba uri umurokore warakiriye Yesu n'umukiza bihagaciro hagaciro uwo mugabo ukurimo wimwandagaza hanze so ngiye ikintu navuga reka twiha agaciro mwabana mwe mu gitetanda mwiha agaciro mureke gusebya Yesu mureke no gusebya n'ababyeyi banyu umwuka babarera mureke gusebya n'igihugu cyacu mureke kugisebya mujye mukora ibintu mwabanje gushishoza mujye mukora ibintu mwabanje kwigaho mujye mukora ibintu mwabanje kureba mu muvuge muti ibi ngibi nangaruka zirimo mubanze mujye mukora ibintu mwitonze Uyu nguyu rero ni Diana Mucyo ni umuririmbyi uririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana tugana ku musozo rero ku bantu bifuza kubona ibihangano byawe babibona gute ese ni iki wakwizeza abakunzi b'umuziki wawe muri aka kanya abashaka ibihangano byanjye babisanga kuri YouTube ni Mucyo Diana no kuri Facebook ni Mucyo Diana no kuri Instagram na amazina yanje kuri YouTube ni Mucyo Diana official bazisangaho zose ziriho icyo nabizeza no gukomeza kubagezaho ibihangano byiza indirimbo nziza ama video meza ibyo ngibyo tuzajya tubigerageza mbasaba no gukomeza kudushyigikira no gukomeza kunshyigikira bakomeze banshyigikire bambwire courage unkunze abimbwire unkunze abimbwire nkunda umuntu unkunze akabimbwira kuko aragushyigikira so ibyo mbategurira ni byiza indirimbo nziza ndimo ndashaka no gutegura konseri yo kubageza izo ndirimbo zanjye bishobora kuba atari vuba ariko ndababwira ko ndimo mbitegura mbese biri muri bije biri mu mushinga isaha n'isaha nabibabwira ya sinzi rero tugana ku musozo niba hari indirimbo yawe waturirimbiraho gatoya kugira ngo n'abakurikirana iki kiganiro wenda dusoze bari mu mwuka bari mu mwuka ya Uruwera mana yanje uruwera Yesu uruwera mwuka wera uruwera usingizwe uba mu bwihisho bwayo izamu rinditeka azahora
ramuji chuchu chuwite kuhoraho uruwe ramana yanje uruwe na Yesu uruwe ramuka wera.